Abo mu nkera y'abahizi. Twarayibonye ejo bundi. Iyo muri derby hariya umuriro yanze Derby. kwitabira. Nibo bari benshi. No, bari Bari benshi, bangahe? bari bangahe? APR bari benshi. Nyine bari bangahe? Uko bangana kose nibo bari benshi. Ni bangahe nyine? Yari None match se yabo. si APR yarakinye na Rayon? Nyine ni bangahe? Oya, si APR yarakinye na Ni Rayon. APR yakinnye na Rayon. Abenshi bari abahe? Bari Iyo aba deba APR. Rekera aho ntibaho. rero. Musigeho rwose. Nyine bari nta Musigeho kibazo rwose. no kugereranya bino Bashaka bintu. kuzana za data za Richard Karasira, avuga ati muzajye muri data murebe. Ariko na Fandi Rusanganwa yarabivuze, chairman. Oya, iyo débat yo ntihari. Ntabwo Nawe yavuze nshaka guhakanya fande, niyo mpamvu nashaka ko tujya muri débat pe. Ni agafande Tujya muri wamuhakanya. débat, nakora ibintu nashaka gukora namuhakanye, twijyamo rero mwinshi. Ntuzi ibirego narezwe ngo navuguruje general. Mwituma rwose. Ngo navuze ko general abeshya. Icyo cyaha baragikase, nacyo kiriyo. Cyaragiye. Ngo navuze ko General Afande Deo abeshya. ngo yabeshye ko Mupenzi tataba muri APR. None se wabivugiye iki? Nacyo kiri he? Wabivugiye iki? Kwa Scovi? Sabo. Oya, kiri mu bayobozi. Ah. Ngo Mupenzi turaba muri APR. Ngo navuze ko chairman yabeshye. Naho Rayon Sport, ahari menya baba bagira ngo umuntu abyibutse. Niyo kipe ya Kipe mbere y'ubururu n'umweru. mu Rwanda. Ibendera barihuriyeho n'umubyeyi Bikira Mariya. Kipe ikunzwe n'abana n'abakuru, ingeri zose n'ibyiciro byose, mu nguni zose z'igihugu, kuva i Rusizi mu Bugarama kugera i Nyagatare mu Mutara rwose. Nuca abana. Kuva mu Kinigi ku birenge by'ibirunga kugera i Butare kwa Nyagakecuru, yewe n'igisagara ku Kanyaru, Rayon Sport. Kuva Rusizi kugera Rusumo. Ni ikipe ikunzwe n'abantu benshi, ni nayo ibabaza abantu benshi, Ishimisha ikomeretsa abantu benshi. benshi. Niyo kipe rwose abantu bihitiyemo. APR ikaba iya kabiri, ikaba iya kabiri. Ntawe bahanganira umwanya wa Mu kabiri. gikundiro. Ariko ikaba itanga icyizere cyo kuzaba iya mbere nibikomeza gutya. Nageze kubikomozaho, nigeze njya gukora urugendo shuri, njya kubyiga mu bantu, ndeba uko abantu babyakira. Nagiye ku ishuri rimwe ntari buvuge rya segonderi, mpagurutsa abafana, ndavuga ngo: "Abafana Rayon Sport, muhaguruke." Mu ishuri rya segonderi ni abana bari hagati y'imyaka 12 kugera kuri 17, 18, aho ngaho. Abareba bahagurutse nashobora kubarira ku ntoki, kandi ari salle, ari auditorium yuzuye. Bashobora kubara nka 15, 20 aho ngaho. Mvuze ngo aba APR, hahagurutse abasigaye bose. Narumiwe, nikanzemo. Kipe y'urubyiruko. Byatumye nongera gutekereza kuri politike ya APR ikirimo kugerageza gukora. APR ikomeje kuri uyu muvuduko wo gutwara ibikombe, Oya, ni kamere urucabana muntu izayica. kamere muntu ikunda ibirori. Cyane. Iyo ikipe ihora mu birori, abantu barayikunda, abana bato barayikunda. APR Erega imaze imyaka 10 gukunda iri kwitwara ikipe uko iri kwitwara. buriya APR gukunda yari ikipe ya mbere ikunzwe mu Rwanda. Gukunda ikipe, sinzi niba experience muyizi, ntabwo bisaba ibintu byinshi. Umwana utari ukurikiranaga umupira, match ye ya mbere ahumuye amaso, nk'uwamenye APR na Rayon kuri derby ejo bundi, yabaye umufana wa APR. Nuko byagenze. Uwamenye APR na Rayon kuri uwo munsi yabaye umufana Wa APR. wa APR. Yatsinze bitatu. Nuko bigenda. Irushwa cyane. Nuko bigenda, ugasanga abana benshi bazamutse bafana ikipe nyine igezweho. APR, hari umuntu ugeze kumbwiraho gato kuri politike yayo yo kwigarurira abafana no kuzamura igikundiro cyayo, mbwira ko kimwe mu bintu abayobozi bakuru b'ikipe ya APR bahihibikanira ni ukuzamura igikundiro ifite hano imbere mu gihugu. Kandi umuvuno n'umwe, inzira iraharuye. APR gutwara ibikombe non stop, igahora mu birori, umukeba agahora ababajwe nuko yabuze ibikombe. Umwana muto utangiye gukunda umupira ahitamo ahantu hari ibirori. Cyane. Nicyo kintu kizatuma APR igira abafana benshi, kandi ntekereza ko bari muri uwo mushinga, bari halfway, bari mu kimwe cya kabiri cy'aho bazamuka. Cyane. Hagati y'imyaka yindi 7, 8, 7, 8, Iri imbere. bikomeje gutya hano imbere mu gihugu, Rayon Sport ntiserebure, ntigire igihe cyo guserebura ibikombe, bakayinigisha gutwara ibikombe byinshi, yewe n'akanyuzemo igikombe cy'amahoro kikaba wenda ari nk'icya Polisi, Rayon ikabura, APR rwose yazaba ikipe ya mbere ikunzwe mu Rwanda. Nibyo. Rero Buriya ukeneye kubihakana, kubihakana ntawe umwe, ni ikibazo cy'igihe. N'igituma Rayon igikanyakanya, buriya hagati ya 2013, 2013 kugeza 2019, Rayon nayo yagize ibirori byinshi. Nicyo kintu kikigize uyu munsi. Shampiyona hafi ebyiri. Kuko n'abari basinzira icyo gihe babaye nk'abongera Gukanguka. gukanguka, batwayemo shampiyona eshatu. Ebyiri. Eshatu, 2013 ya Budara, 13. 16. Na 19. Na 19. Hakabamo igikombe cy'amahoro 16. 2013 na 17. Ni 19. Na 19. Cy'amahoro 16. Cy'amahoro 16, amatsinda 18. Hmm? Habaye Ah, no, nta nubwo ari amatsinda, tubaye tubipfobye, kimwe cya kane. Kimwe cya kane. Kimwe cya kane cya Confederation 2018, shampiyona 2019, shampiyona 2017, shampiyona 2013, icy'amahoro 2016. Na gatandatu. Rayon Sport muri icyo gihe yaravugwaga cyane. Yaravuzwe cyane, yarashyushye, bituma abafana bongera gukanguka, basa n'abazanzamutse. Burya abafana hari igihe kigera bakagira tamoro, bagasinzira. Pe. Abayovu twarababonye igihe cya Juvenal bongera gupfupfunyuka, gupfupfunyuka mu nzu aho twa Kugira ngo iriya Kiyovu iguma kuriya, ntitwari gusigara tubaza ngo iya kabiri ni iyihe? Twari gutangira Ariko kujya nyakubahwa mukuru wanjye Samu Karenzi, iby'ibikombe Mure arakubwira ngo Mure yahise anyohereza agafoto ngahaye ese agashyireho, arakubwira ngo nanone ngo ubu Rayon buravuka, ngo musigeho rwose, batwiyamye cyane. Avuga ati: "Reba muri Ghana, ekipe y'igihugu ya Ghana yakinnye, ukarungurutsa amaso ukabona ni ya mihondo ya Ghana, ukajya kubona ukabona umuzungu utazi aho aturutse yambaye jezi ya Rayon Sport." Ejo bundi wa pe bari bahari, nari nicaranye n'abazungu. Reba, Nabonye hano muri Ghana, muri Ghana. Ukabona umuzungu wiviriye wenda mu Buholandi, Amsterdam. Muri Stade Amahoro hari nari nicaranye n'Abashinwa. Boom! Jezi ya Rayon Sport ukayibonye muri Ghana. Nari nicaranye Accra. nari nicaranye n'abazungu Murera rero. bafana APR. Murera ibintu bikora ntabwo ari byiza pe. Nk'uyu muzungu ninde wamubwiye Rayon Sport? Uyaje mu Rwanda asura u Rwanda, aragatwara, agiye Accra muri Ghana. Agashya. Ajya Njye nagira ngo ni kureba ikipe ubururu gusa, ariko mbonye narizo ni umuntu yiyambariye ubururu gusa. Iriya ni Murera, iyi ni jezi ya Rayon Sport. Yayiguze mu Rwanda, arayigendana. Cyane rwose. Rayon Sport ikavuga iti: "Rero utu tuntu twacu hari ukuntu Imana ibarabikoze." Ni umwihariko. Ushobora gutwara ibikombe 100 utaraturusha abafana, kuko ngo hari kuza abazungu none. Uko bukeye bariyongera. Ngo abazungu basura u Rwanda, abagenda bamaze basubira bamaze gukunda Murera. Kazungu agiye kurungura karebe niba neza jezi ya Rayon niyo nayiverifye. Reba cya Skol mo hasi, urabona umuhondo wa Skol. Abareba baravuga ngo abazungu bari gusura u Rwanda cyane, abanyamahanga. Nusura u Rwanda uzasubirayo tugukundisha Rayon Sport. Ariko ho si ya politiki nanone yuko Rayon, umushoferi ntabwo umutwara mu modoka ze zaba ari Kazoza kari ubwenge bwinshi. Hashobora kuba nawe ari umureyo, akavuga ati: "Dore ikipe ni Izi travel agencies z'abarikari, umushoferi wabaga usanga ari umureyo, akavuga ati: "Nihe najya kugura jezi y'ikipe hano? Nihe ikipe ikunzwe?" Ati: "Ni Rayon Sport." Ati: "Kari nkujyana ugure jezi." Akamujyana kwa Ndoba mu mujyi. Ati: "Nihe tureba match abantu bikundira kureba match?" Bara ati: "Nihe ndeba match muri weekend?" Akamujyana kuri match ya Rayon n'Amagaju nimugoroba, akaryoherwa, jezi akayitwara. Yasura Ghana akajya muri stade yambaye jezi ya Rayon Sport. Byari biragoye. Akayikunda, akayiguma. Akayiguma. Ibaze ari muri Ghana, yanze kwambara ikipe y'igihugu ya Ghana nka bagenzi be. Kurusha abana. Aho ati: "Nifitiye Rayon nakuye mu Rwanda." Ati: "Ni Murera." Ya Murera. Iyi muruzi rero bayita Murera, mugani wa mwana afunze. Bayita Murera. Rero reka twinjire muri Murera, ariko Murerewe Karenzi rwose, wagira ngo warandebaga. Nuko nafannye APR icyo gihe yari yakinye na Rayon, twari turi nk'abana 20, twese tuyijyaho uko na n'ubu turacyayiriho. Aho undi mumama waje kwirebera igare, uyu njye namwiboneye n'amaso, aza kwirebera igare, tubona igikundi hano convention, abantu barimo barareba igare baryohewe. Ngiye kubona mbona umumama w'umuzungu, umukobwa mwiza cyane, ikizungerezi, mbona yavunderejemo. Isamuterekaho namwe nawe mumurebe mwoze amaso. Iriya foto yarakwiriye cyane. Nayishyize no kuri Instagram, irimo na post amafoto meza ya UCI rwose. Reba akabendera k'u Rwanda, marinete y'umukara, boom, jezi ya Murera, mu gihe Rikara agiye gutumika aho yabayibahe na mwoza amaso. Turajya muri Rayon Sport mu operation, ubu ndimo n'abategura umutima kugira ngo nitujya mu operation agoye. Inkuru y'Igihe iragira ati: "Rayon Sport yatandukanye n'umutoza Afahami Lotfi wari umaze ukwezi yarahagaritswe." Abareba murebe kuri YouTube mwoza amaso iriya foto.